Kirambaza kira kundeba. Hey, uva aho kwicara nkwereke. Amazi bose umunyuraho nkabona ameze ngo ibyo bintu rero n'ubundi. Goreti Kirambaza kira umva ukuntu uri kunyabiza cyane. Goreti wimana amatwi we kazungu. Washiririje wantuzenya we washiririje uri aho ngaho. Erega wicaye watema. Ego. Wambaye agapira ka mabusha. Wambaye aga n'akajipo wakabonye kandi ajya yambara yari kumwe na boss hano sha. Ako turanakubereye. Ese ibi byo noneho ni ibiki? Tureba. Hey, uva aho kwicara nkwereke. Icara. Twifotoze. Yihebe. Kutareba neza. Ureba neza kwa kundi boss areba ariko areba mabuja neza bitonze. Ariko no gufotora neza kwa kundi boss abahagaze. Ese wavugaga simba nawambaye agapira ka boss abafite agapira kajyana muri siporo. Kanga ko yarakampaye. Ni akazi ke. Ntabwo tujye turiba. Yego. Tuzi neza yego. Nka Christian. Ako rero reka nkubwire. Umaze iminsi nawe ari igihe bazakwiruka. Njye mbona ari igihe bazakwirukana. Banyukana bankora iki? Reka nkubwire nyine ntugashye. Umaze iminsi ufite ukuntu nyine ufite utwitwarire. Amazi amaze kukubana meza do nzobe yatamutse. Weho ubwara amakuru udafite icyo umbwira nkubwire ubu nanagutanze muri uru rugo. Ndabizi ko wari untanzemo ariko gutinda mu isoko siko guhaha. Na mawe shawe mukajyana. Ni urwo rwego umaze kubishyiraho. Umva nabigize international. Ni urwo rwego umaze kubishyiraho. Ku buryo wumva na boss ngagiye kwirukanwa nanjye uzi ikintu gihari. Ubu nsigaye ndi inshuti na boss ku buryo hari ikintu nzi. Mbere yuko agiye gutaha aranza akampamagara akambaza utuntu akambaza sinzi bumbaze uzi kumbwira kubera ko dusitire yanzaniye. Umubaza ntabyo azi birazanira n'ibyo asaba. None se buriya ntabwo twajya tubigenza nanjye akajya binkorera nanjye n'ubundi twese ko turi abakozi kimwe se. Bose urumva yakumarira icyuma. Mabuja ni intare mbi. Wowe zagende gake. Hari umuntu usoroshaga boss amahane. Uzi ko mabuja utamuzi, uzi ko umaze kumwibagirwa. Uribuka ashaka kukumenaho amazi ngo nuko ngo wazunguje ibuno imbere ya boss. Iyo yamenaga atareba uburyo noneho ngewe. Watitiye amaso yenda kuguturuka. Biriya byari kugira ngo mwereke ko ndi kumwubaha bya nyirarureshwa ariko ubundi iyo yibeshya boss ukareba unamusora. Reka nkubwire ikintu njye n'imikuru uriya mugore. Uriya mugore nta mikino. Nta mikino agira habe na mikeya. Iyo mikino rero ajya ayikuzanaho kuri wowe. Ubu njyewe noneho nsigaye meze neza. Ariko nanjye urabona ko kwitwara nk'ababosi. Byakubera ukuntu umaze kugira imyaka kabiri urabyibushye ukaraga imisatsi. Bosi yagiye kabiri isigaye nshyiramo n'amadirede. Noneho twa tuntu nazaga bakambwira ngo mbanze mushyiremo utuwivuze ngo n'uduki akaraka. Diredi. Bisigaye bisiga utuye tugutera banze bisigaye bisiga Suzana. Aya, Suzana ni y'abapfa. Suzana ni y'abagore. Suzana cyangwa usigaye wisiga twa top line sha. Aya, top line. Oya, jye kuva kera nikundira kuko nyine atari ay'amazi by'amavuta y'amazi. Ntabwo biba bihura. Ariko reka nkwereke. Sibyo? Murandira mu mibare. Niba bari kugutonesha kwa boss, niba yakagwaye nk'icyo kibiri, bakarebye ukuntu uvuga ati Manweri akira afata senyisa ugende winywera indurugesiya basi ibintu bigende neza. Naho ubundi rero nukomeza kubigira ubwiru ugashaka kuyarya wenyine nzabinyamo. Hano turi mu mujyi wanjye. Ugomba kugira ubwenge nawe. Wese abanyakuru ntubabona. None se iki ni igihaza nikoreye? Ugomba kuba inshuti na mabuja, n'utari inshuti na mabuja. Babarira. Ntayanjye naguha. Kuba inshuti na mabuja. None se wagize amahirwe, ugira amahirwe ukaba ufite ibintu by'ibintuze by'imibuno, kubera ko mabuja afite duto, bose umunyuraho nkabona ameze ngo ibyo bintu rero n'ubundi nubwo wabirisha akajana, nanjye ikintu nzi ni kimwe, ko ibintu bigomba kugenda neza. Kasu akugurira kenda nta kibazo, kenda ko ntitwagapaso. Wowe wenda ufite imibuno uzajya uzunguriza bosi abirebe byishime, urebe uko kwishima, ntakubura ubwenge. Ubona igiceri tugabana, wenda mu minsi mike nanjye nzanicara gutya. Nuko ntayo naguha, kumva? Ahubwo siko nuko sirimu usigaye uvuga n'imvugo nanjye ubwanjye ntacyo mbona nagutanze muri uyu mujyi. Washatse ubundi bwenge noneho ubuzima butuma wigaragura nagusha, naho kwirirwa ushaka kurya utwanjye twisha. Icyo bita sirenge. None ni wowe turi ku kazi kamwe, niyo wavuga karambirwa karakara kagenda nzasigara. Hanyuma rero ubwo ngubwo niba ari ukunguku byanzuye, nanjye izo tipu baguha ntazi imvo n'imvano yazo, ubwo bosi we nawe muzabisobanurira mabuja. Ubwo nigaramiye nta kibazo. Ubitegera ndi kugutinya ngiye ubu ngubu. Reba bya bindi batubwira ngo tunywe igikoma kitagira isukari, ngo tunywe icyayi kitagira isukari. Ubu ngubu nsigaye mfite ibiro 5 mu cyumba cyanjye, mbese urabizi cyangwa bya bintu bitagira isukari. Ikibazo njye ntabwo nywa igikoma, nta mugabo unywa igikoma. Igikoma ni igikoma. Adamu gitondo ruri mu biki? Cyase ni igikoma. Umva ahubwo nuko cyari kirimo inshyushyu. Gerageza uburyo ibintu byo kuba nakaryarwa tubisezerere. Twese ntabwo twaje tubisezerere ko njye maze kubirambirwa. Twese ntitwaje tuje kwaka akazi ko mu rugo. Njye maze kubirambirwa nagutanze urabizi ninjye wakoragiye. Warahananze ndabyemera ariko. Rero njye maze kurega nshaka kugusigamo nukomeza kwigisha ubwenge nkabona ntabwo ubumenyi. None se njye nishi nzagusiga aha rero njye rigiye dore ukomeze koza amasahani yawe. Kubona uri muraka usa gutyo nyine uri kugenda uba igitomati, ntabwo bimbabaza pe, biranshimisha na cyane. Ariko ikibazo cyawe kikaba kimwe, uba ushaka kunyumva. Uramutse unyumvise, niba nanjye uwo mugoroba wageze nkagenda nkasoma agacupa nk'abandi bose. Ubwo rero ngiye kwicisha ubwenge bwa nyuma. Nta kibazo. Nutabufata. Uzaguma mu byombo bya hano, ujye ufungurira imodoka za hano, njyewe nicaye meze neza. Dore rero ukuntu uzajya ubigenza. None njyewe nta magambo ngira ko n'ubundi ibiceri bya nyuma mbifite. Ahubwo wowe kuko ukora mu bintu byo kurya, ugenda wibeho isukari, wibeho umuceri, wibeho akawunga, wibeho ibishyimbo, ugenda ubigurishe. Ubike udufaranga. Imboga n'icyo kubyigurira. Ujya kuzana ibyaha by'uburokore bwawe rero. Ntabwo ari ukuvuga ngo ni uburokore, nanjye sigaye mpabona. Numva uri ubugoryi, uragira ngo nkugire ihe nama. Ikibazo urimo urambwira kwiba, kandi ibyo bintu uri kumbwira ngo nibe. Uzaba bosi bikugoye. Uzaba bosi bikugoye. None se ndobwe ko kuba bosi ari ukwiba. Niyo nama nayo kugira ko mbona ari ishoboye. None se koko no kwiyegereza mu busha byakoraniye. Uzajya ngo uzajye kura muri banki. Nta mashuri ugira. Na primaire ntiwayirangije. Ubundi se nawe mba nkurenganya. Ubu se mabuja mushobozwa n'ikinanzi bwanjye narakunaniye. Tuvuka hamwe mu cyari twarakuranye turazi. Ariko rwose ko ntarabona se na rimwe wibwiriza ngo uvuge n'ibikorwa by'abagabo wenda ngo ndabona wenda kunyuza kwa mabuja ukurusha amapeti wamushoboza iki? Noneho rero reka nkubwire ikintu ndi kumva cyo urimo urankebura kandi nawe nakototera. Nta bwenge ugira. Urarenze kureba ese ukabona ko ari igiki cyangwa idegete. Reka icyo cyawe se kikaba ikiwatermelon. Umutwe ko harimo ubwenge. Reka rwose ubwo ni igihaza. Ahantu biri guturuka cyangwa kuhamenya ni ahantu bizatuma cyangwa kuhamenya. Ni ukurya nk'idubuka. Cyambere ngomba kurya nkambara neza nkasa neza. Nawe uzajya mu cyaro bagira ngo n'ubundi aho wabaga naho ni mu cyaro. Ako muko ikintu ndi kubona uyu mujyi umaze kugushuka. Nta kibazo wowe kuba mu cyaro cyawe. Ntabwo nshaka yuko ugira inama. Kandi uzarangira ubaye akabici. Karamaze. Akubundi tureke gushyoshyurana tuvuge ibyunguka kwanza. Reka nkwereke system hano, sibyo? Uru rugo abantu babamo urabazi, sibyo? Bose kandi urabazi neza. Mabuja urabizi we ntashobotse. Nubwo urimo uranshuka ngo Nzarebe ngo mwiyegereza ngo ngira gute. Mabuja niyo mwegereye arambwira ati genda ujye gukora ibi, genda ujye gukora ibi, nta bintu byinshi birimo. Ariko ikintu nawe ugomba kumenya ni kimwe. Icyo kintu ni nacyo kintu tugomba kumvikanaho. Ntabwo mubwiye ngo tugabane kimwe cya kabiri, sibyo? Ariko nanjye umenye yuko hari ijambo riri muri jyewe, hari ibintu bindi mu mutwe wanjye nashyira hasi byose pu bigaturika. Ubwo rero mutazagira icyo ntabwo twabyumva kimwe. Ntacyo uze kuri iwacu nagirane. Reka ngerageze ndebe ko nawe nakwatsa. Ukivuga gutyo rero ko niko kantu nashaka. Hanyuma si ubwo ngubwo ariko njye mfite n'ubunebwe. Guteka abana witesha ubunebwe. Genda ukarabe woge n'amazi ashyushye, dore buriya dushe bacomeka. Mfite urufunguzo. Ugende ahantu bakanda, kuri kantu bakanda, ushyushye amazi woge. Woga amazi ashyushye ariko amanuka mu kirere wumva ukuntu bimeze. Suzi ko urabyibuka kiriya dushe bayishyizemo nyuma. Rero umuntu ajya kugira ajya kuza kumvikana aya mazi rero, aya mazi uyabona hano ari utuntu turangatunze, aka ngaka kavamo ashyushye, aka kavamo akonje. Nkibaza ese aya mazi kuki aba arimo ashyushye n'akonje? Ntanumva yuko bishobora kuba ngombwa yuko amazi wamanuye ashyushye ashobora kugushyuhira cyane mu gihe ari kugutwika, umanurira amakonje. Abakire babayeho neza. Rero nawe nawe ugomba kubiharanira. Abakire babayeho neza. Wawe n'urugo tunarusigayemo. Bose bamaze tukabyica bikagenda. Amafaranga we tuyashake tumara kuyabona nzanicara. Akaguru kandi mere n'inya ngarame abandi bose banyegere nye nka mawe. Iyi ngarame ubwo nzamaze kugira indi meze iki. Bose meze gutya kabisa nanjye. Ati ifaranga rimaze kuboneka. Nawe wabifiringa reba reka. None ukabona ko nyamanudi none ubona ko ari nge ku musirimu bitabera. Jewe. Siko nta makuru ufite. Usibye ko cyatumbye cyagiye kikanywa ibintu n'ibintu. Kandi siko ashobora kuba yaje. Ngenza ahantu bagiye amakuru yayamo. Barararanga i Kigali bazaza bariya bintu byabo ntabwo wabimenyerega nawe nubwo nawe umaze gusirimuka ariko ntuzashake kwigira nkaho kubwiye ko bosi yaza atambwira ushaka ntabwo yaza atakubwiye urabizi neza ndabizi neza. Okay, hanyuma rero bigishyushye njye ngiye kugenda mfata amagi nyiruka ahubwo kandi umureti munini agatereyi dusha duteka agatereyi umureti munini ungana gutya tukawurya kandi ndi buvuga ati ikibazo mfite imbaraga nanjye nimara kurya umureti maze kunywa kanguvu ndatangira kukibonamo kamuritse. Naye ubwo ndaza kubonamo Gaburiyeli. Bigishyushye none se nyaruka nyine nyaruka ujye ku muhanda nanjye ndebe ukuntu ndebe ibyo ari byo. Yego bigishyushye kabisa. Icyo rero kigiye gushyuha gishyuhe ngo kirashaka kuko ngo ndi bugire nze kubite ngufu zigucurangure umva amafaranga nayabonye ahantu bayashyize nyaterure tambwirwa irengero baragusanga hano wacurangutse wagira ngo niyo wasimbiye kurangiza nuko aferi birarangiye.